Visi Perezida wa kabiri byagiyeho na Visi Perezida wa kabiri Gabo wa mbere byakozwe. Ikindi ni ibijyanye n'utundi TCD company mvishwa abafana babyumvishe neza, kandi none twagize na chance umuyobozi w'akarere buradusura, nabwo bumvishe ko ibibazo byinshi bya TCD bisubizwa mu buryo bwiza. Numva icyifuzwaga mu nama mu ndeko rusange cyagezweho nka 99%. Ibyo byose ni ibintu tuganira n'ubuyobozi bw'akarere n'abafatanyabikorwa ba ETNCL. Numva nta kibazo rwose, birakunda ko twabiganiye n'akarere bigeze kure, nta kibazo. Ubundi twagiteganyaga nuko twatinze gutangira, twagiteganyaga ariko noneho ubu ngubu inteko rusange ifashe umwanzuro ubitegeko, kuko ni urwego rukuru rwa ekipi kibaye itegeko, kandi n'akarere kabihaye umugisha ngo nta kibazo muri iyi minsi mike turababwira ko bizakorwa. Ekipe ya ETNCL ni ekipe abaturage bacu bakunda cyane. Ni ekipe mu by'ukuri twanavuga ko ikinwamo n'abana b'ababyeyi b'inganji za Rubavu, bivuze ngo ni ekipe mu by'ukuri idushimisha kugeza no mu miryango yacu, kuko abana bakinamo, abana yagiye iteza imbere, abo yageje ku rundi rwego ndetse n'urwego mpuzamahanga. Abenshi baciye muri ekipe ya ETNCL kugeza ubwo bakinira ikipe y'igihugu, bakanakinira n'izindi kipe zo hanze y'igihugu. Umunsi rero kuba dukorana nayo bidutera ishema. Mu by'ukuri tukaba tunishimira umusaruro wagiye uvamo mu myaka yashize. Ariko muri iyi nteko rusange nk'uko mwabyumvise, iyo abantu bakorana basubiza n'amaso inyuma bakareba ibyo bagezeho, intego yari ukureba ibyagezweho ndetse no kureba ibindi tugomba kurushaho gushyiramo imbaraga kugira ngo sezon tugiye gutangira nayo izagende neza. Noneho ubu ngubu twihaye n'intego y'uko si ugukina gusa bimwe byo guteza imbere impano z'abana bacu, ahubwo harimo no gushaka uburyo ekipe yahagararira igihugu cyacu no mu mahanga, kandi ibyo bigeraho uko wabanje gutsinda neza, gukina neza imbere mu gihugu. Na ntibizabatungure rero mubonye mu gihe gito kiri imbere, mu myaka ikiri imbere, ETNCL turashaka gukora ku buryo igira igenamigambi yinjiza mu ekipa ahatanira ibikombe, noneho nyuma yo guhatanira ibikombe tugahagararira n'igihugu cyacu, byose bigakorwa biturutse muri ekipa ya ETNCL iherereye aha mu karere kacu ka Rubavu. Murakoze cyane. Ngira ngo mu by'ukuri uyu munsi icyo twaganiragaho twarebaga aho tugifite intege nke, noneho tugashaka naho ibisubizo by'izo ntege nke zaturuka mu rwego rwo guhamya ubukangurambaga no kurushaho gushaka ibisubizo. Rero nk'uko wabibonye, n'ubundi ibisubizo byari mu banyamuryango ba ekipa ya ETNCL, ahubwo ikitari cyagakozwe neza ni uguhuza imbaraga binyuze mu miyoborere, binyuze mu guhanahana ibitekerezo. Nk'ubonye ko hari igitekerezo cyiza cyane kivuyemo kivuga kitari ko kuki tutagira umunsi mu karere kacu ka Rubavu wahariwe ekipe ya ETNCL yonyine, ku buryo dushishikariza n'abantu kwambara t-shirt za ETNCL. Visi Perezida wa kabiri byagiyeho na Visi Perezida wa kabiri Gabo wa mbere byakozwe. Ikindi ni ibijyanye n'utundi TCD company mvishwa abafana babyumvishe neza, kandi none twagize na chance umuyobozi w'akarere buradusura, nabwo bumvishe ko ibibazo byinshi bya ETNCL bisubizwa mu buryo bwiza. Numva icyifuzwaga mu nama mu ndeko rusange cyagezweho nka 99%. Ibyo byose ni ibintu tuganira n'ubuyobozi bw'akarere n'abafatanyabikorwa ba ETNCL. Numva nta kibazo rwose, birakunda ko twabiganiye n'akarere bigeze kure, nta kibazo. Ubundi twagiteganyaga nuko twatinze gutangira, twagiteganyaga ariko noneho ubu ngubu inteko rusange ifashe umwanzuro ubitegeko, kuko ni urwego rukuru rwa ekipi kibaye itegeko, kandi n'akarere kabihaye umugisha ngo nta kibazo muri iyi minsi mike turababwira.